Ndabasuje mwese mukomeje gukurikira gahunda za TV1 n'umwanya w'amakuru ku byo burambuye agiye kwandika inyungu z'ingenzi zikurikira. Hari imiryango ibiri yo mu murenge wa Rugarika ivuga ko yimuwe mu manegeka igacumbikirwa mu kigo cy'amashuri none kuva bashyirwa muri icyo kigo imibereho yabo ngo imeze nabi dore ko nta n'umuyobozi uragaruka kubasura. Umujyi wa Kigali uratangaza ko mu kugena hajya amasoko y'abazunguzayi hagiye kujya hitabwa ku bitekerezo byabo ariko bakava muri ubucuruzi butemewe. Inyuma y'amasoko abazunguzayi bashyiriweho n'umujyi wa Kigali menshi bayavuyemo kubera kubura abakiriya. Mu karere ka Kayonza baravuga ko bangayikishijwe na bamwe mu bamara kwipimisha virusi itera sida basanga baranduye bagaceceka n'ibyo gufata imiti igabanya ubukana ntibabikozwe bityo bagakomeza kwikwirakwiza mu bandi. Hanze Rwanda umuvugizi wa leta ya Kongo Kinshasa yatangaje ko batangiye urugendo rwo gukemura burundu ibibazo bikabije by'umutekano muke biri mu burasirazuba bw'igihugu bimaze imyaka iri hagati ya 25 na 30. Baikaze mu makuru ku byo burambuye muri kumwe nanjye Aime Bote Mushashi. Hari imiryango ibiri yo mu murenge wa Rugarika ivuga ko yimuwe mu manegeka igacumbikirwa mu kigo cy'amashuri none kuva bashyirwa muri icyo kigo imibereho yabo imeze nabi dore ko nta n'umuyobozi uragaruka kubasura. Ni inkuru yateguwe na Savio Kwizera. Mukanda Majeridi ufite umuryango w'abantu batandatu na Benimana ufite umuryango w'abantu munani na abaturage bo mu kagari ka Kigese umurenge wa Rugarika wo karere ka Kamonyi. TV na Radio 1 bibasanzaho bamaze hafu kwezi bacumbikiye mu kigo cy'amashuri cy'imyuga cya Kigese nyuma yuko bavanywe mu mazu yabo ari mu manegeka. Gusa ngo kuva bagezwe aha nta muntu n'umwe wigeze abageraho ngo ababwire niba bazagoma mu byumba by'amashuri cyangwa bazabonerwa amacumbi. Mwaka washize ku itariki 11 kwa gatanu mfura yaraje radusenyera itwara umukingo aho twaye dutuye inzira nege ijya kumanegeka baraza umurenge uratwimura udushyira hano mu mashuri. Mbigeze mu kwezi kwa gatatu baratubwira ngo nidusubireyo imvura izongera kugwa baratuboneye aho kuba. Mbo ejo bundi 2024 ku itariki 17 z'ukwa kane imvura yongeye kugwa n'ubundi baragaruka baratuzamura batuzana hangaha batubwira yuko noneho bagiye kutwubakira tutazasubirayo. Ubwo kuva ku itariki 17 batuzana aha nta muntu twongeye kubona turi hano mu mashuri ntituzi icyerekezo dufite ntituzi ngese imvura izahita dusubireyo kandi noneho harasenyutse birenze uko hari bihameze noneho n'umukingo warongeye uragwa burundu. Tubona baraje baratubwira ngo nimusohore ibintu byose. Njyewe ubwanjye ndabibaza eske mutujyanye hehe ko mbona muje aya masaha mutujyanye hehe ngo tubajyanye muri sefuje tubanza kubyanga turavuga ntabwo ubushize tujyanyeyo nta kintu byatanze none ite namugiye kongera kutugarura ubwo murabona bizagenda gute. Urumva nta kintu twaguma gukora nk'abantu bari batabawe ubu twaremeye turaza kuva tugeze ahangaha kugeza amaginga ya na muntu araza ngo adusure na muntu araza ngo tuganize ndabyibura ngo tumenye ngo tubaye amenye ngo abantu yajyanye bameze bate aho twanashyikije babayeho bate. Iyo witegereje imibereho babayemo iteye agahinda ababyeyi kurara mu cyumba kimwe n'abana bagerekeranye n'ibikoresho byose byo mu nzu mu cyumba cy'ishuri bavuga ko cyuzuyemo imbeho ndetse ubwo twageraga umwe mu bana muri iyi miryango yararembye bigaragara ko biterwa n'imibereho mibi yaho bacumbitse byiyongeraho ko kugira ngo babone icyo barya bibagora kuko ari ugushakisha. Imibereho ya hano ni imibereho ikakaye murabona twaryaga ruko tuvuye gushakisha ariko nk'ahantu turi mu mashuri ntihakingwa urarebuka avuga ati nindamukana nagiye nshobora kuza nkasanga n'agatenge n'urosaga abana bagatwaye nyine ubwo urabyumva nawe nuko n'ukugerekerana aho ngaho mu buri muri sale. Iwanjye turi abantu munani aka kanya ntabwo turi abanyeshuri turi abantu bakuru dufite abana batoye nk'ubwo batuzana twasanze ari igisare kimeze uko nyine na yumva ngo cyakirimo amastoke y'ibintu hano ni mu kigo cy'imyuga niho bashyiraga nyine ibintu babikaga twariyerangije nyine tubaho muri ubwo buryo mpaka na n'ubu tuba mu gisaje nyine ni isaha y'abanyeshuri
Magingo aya baribaza amaherezo yabo niba bazasobezwa mu mazu yabo cyangwa se bakubakirwa nk'abandi bose na cyane ko ngo babwiwe ko ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutabazi minema ari cyo cyagize uruhare mu kwimurwa nibaza ngo amaherezo azaba ya icyo nicyo kibazo dufite tuzaguma muri amashuri kugeza ryari Nkuru nziza Jean Dodie umunyamabanga ashinzwe ubukorwa mu murenge wa Rugarika mu karere ka Kamonyi avuga ko bagitegereje ko imvura ihita ubundi bagasubizwa mu mazu yabo twabahungishije kugira ngo nyine hashyire ubuzima bwabo mu kaga tegereje ko hacyangwa tubasubize iwabo imvura nihita tuzareba amazu uko ameze turebe n'icyo yakorwaho niba yakuba ku buryo bukomeye niba hameze nabi bakashakirwa ahandi basura ikiriho cyo kwibazwa ni uburyo nibaramuka basubijwe mu mazu yabo ari mu manegeka nk'uko byagenze umwaka ushize niba ikibazo kizaba gikemutse dore ko ayo mazu yabo yatangiye gusenyuka ndetse imikingo ikaba yarayaguyeho nabo bakagaragaza ko kuba muri ayo mazu yabo bishyira ubuzima bwabo mu kaga Savio Kwizera TV1 Na umuji wa Kigali uratangaza ko mu kugena ahajya amasoko y'abazunguzayi hagiye kujya hitabwa ku bitekerezo byabo ariko bakava muri ubucuruzi butemewe ni nyuma y'aho amasoko y'abazunguzayi bashyiriweho n'umuji wa Kigali menshi bayavuyemo kubera kubura abakiriya ni inkuru yateguwe na Kamire Ndikumana Mu rwego rwo gukemura ikibazo cy'ubucuruzi bufatwa nk'ubutemewe bw'akajagari bw'ubuzunguzayi mu mujyi wa Kigali hagiye hubakwa amasoko hirya no hino yo korohereza abacururiza mu muhanda b'amikoro make bajyanwa gukoreramo gusa aya masoko nanone hagiye humvikana ibibazo birimo ko abagenewe ibibanza iyo biri ahantu heza ngo bihabwe abatari bo hamwe no kubakirwa amasoko ariko hasa n'ahihishe batabona abakiriya ngo bikabahombya bigatuma aya masoko bayavamo kuko ngo hari n'abemererwa igishoro ariko ntibagihabwe ari abazunguzayi ibibanza mu nkunda amahoro babiduhaye biratunanira na ahantu habi cyane baduhaye ni juru muri gatatu nabakiriya bahageraga batugurije ibihumbi 50 amafaranga arahahombera kubera kuhicara tukabura umukiriya nta nabantu bahageraga ubwo turangije rero dusubira mu muhanda kwahombye ibihumbi 50 ntiwabiryamo ngo nurangiza ushyire unarangure ugiye kwiyandikisha barakubwiye ngo ntibacyandika bararangije kandi hahise haza ndakige ndatomboye va ko iki kibanza ndagitomboye ubwo abagitomboye mu buhe buryo abatombojwe nandi babigenze gute icyo gishoro batwemereye ngo bazaduha ntacyo baduhaye ni ukuvuga ngo turagowe abana bacu nabo barenda kwicwa n'inzara buri munsi ngo abazunguzayi bave mu muhanda bahawe gishoro tukibaza icyo gishoro kiri hehe niba ntagihari bidusebye Umujyi wa Kigali uvuga ko aya masoko abazunguzayi bagiye bayata kugeza ubu ngo harayo bavuyemo bituma afungwa nk'uko bisobanurwa n'Urugeni Maritime umuyobozi w'Umujyi wa Kigali wungirije ushinzwe ubukungu n'imibereho myiza ariko hari naho twabonye yuko nta mahirwe dufite yuko ayo masoko agomba kugumaho kuko bigaragara yuko abazunguzayi bavuga yuko batabona abaguzi bigatuma aba idle uyu mwaka hari amasoko atandukanye tumaze gufunga kugira ngo twirinde yuko dukomeza kwishyura kandi ayo masoko adakoreshwa Kicukiro tumaze gufunga amasoko abiri iryitwa Evergreen n'irya Sinia Gasabo twitaga kuri Marathon no ku Gisozi ndetse na Gasogi twarangije kuyafunga Naho Nyarugenge hari iryari riri kivugiza n'irya Mumena nazo nayo twarangije kuyafunga. Aho yo nayo twabonye yuko kugira ngo dukomeze tuhatanga amafaranga kandi atitabirwa biruta yuko twayafunga ahubwo tukareba ahandi ashobora kwitabirwa akaba ariho dufungura amasoko. Ikibazo cy'abazunguzayi kandi ubwo umujyi wa Kigali uherutse kwitaba abadepite bagize komisiyo ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu bakibajije umujyi wa Kigali uburyo abakora ubu bucuruzi bakurikiranwa ndetse niba baravuye mu masoko bubakiwe ubu batasubiye mu muhanda noneho ikibazo kikaba kitarakemutse nk'uko haraho bakigaragara abavuyemo ntibasimbuzwa ubwo bisobanuye yuko tutagifite abantu bakeneye kujya gucururiza muri ariya masoko kuko tukibona abatemberana imyenda mu makaritsiye aho se tunyura tujya tubibona ubwo nibajije rero impamvu tuyafunga niba twararangije gukemura koko iki kibazo cy'abacururiza hanze twita abazunguzayi ariko hari n'ikindi kibazo cy'abazunguzayi kubera amikoro makeya bashuko n'abandi bacuruzi bafite amikoro menshi iyo babonye iseta ryiza bakaba udufaranga duke akaba atari bo bacururiza icyo cyo mu kimanajinga gute mugira umwanya mukaverifiye yako abarimo aribo mwagenewe iryo soko Ese iyo musanze atarimo mubahanisha iki aho naho mukwiye kuhareba kuko abenshi babaha udufaranga bakisubirira mu muhanda hakajyamo ba bandi kuko babonye ko ari iseta bajya kuhacururiza kandi atari bo bigenewe
gusa umujyi wa Kigali uvuga ko abava muri aya masoko ngo badasubira mu muhanda ahubwo bajyanwa mu yandi masoko ariko ngo mu gukemura iki kibazo bahisemo kujya baganira n'aba bazunguzayi imbere yo kubaka isoko harebwa aho babona abakiriya bakubagurira akaba ariho huba ku isoko bakoreramo nk'uko bivugwa na Dusenga Yumva Samuel umuyobozi w'umujyi wa Kigali ariko wenda na background nuko biba byarakozwe nyine usanga ari ibintu byihuta no kureba location ubwayo ariko no kubaza bariya bazunguzayi se uracumiza he wakoresha iki kwa nijye mu nakubwira atahantu washyize nta muguzi wasanga hariya urubanye niho hari umuguzi ubona ibyo turi gukora tukareba uburyo aho uwo muntu ari yavuze muri quartier commercial twashaka uburyo tubakodeshereza mu nzu yari kandi biri gukora urakoze ikibazo cy'abakora ubucuruzi butemewe umujyi wa Kigali umaze imyaka uhanganye nacyo gusa kuri ubu kirimo imbogamizi zituma ubucuruzi budacika burundu nk'uko ubuyobozi bubyifuza Camille Ndikumana TV1 Amakuru ya TV1 mukomeje gukurikira mushono no kwica kwa application ya TV1 Prime mu murenge wa Manyagiro mu karere ka Gicumbi abahoze ari abarembetsi bakanyanga bakabireka barataka gufatwa bagafungwa kandi bemeza ko bamaze imyaka irenga itatu barabiretse dore ko bamwe muri bo banahawe imirimo na leta abandi barihirwa amashuri y'imyuga bityo bagasanga gufungwa bazira ibyo bakoraga arakarengane ni inkuru yateguwe na Peter Clever ni Zeimana Buriko baje kubyutsa abantu bahozeho barembeka nanjye barambyutse. Aba bavuga ko bahoze ari abarembetsi batuye mu kagari ka Nyiravugiza mu murenge wa Manyagiro mu karere ka Gicumbi biyemerera ko bahoze bakora ibikorwa by'uburembetsi birimo kuzana kanyanga mu Rwanda bayikuye mu gihugu cya Uganda. Ubundi twari abarembetsi. Tumaze kuba abarembetsi tubona ko ibyo turimo ari ubuyobe. None twaje kubivamo. Ngiye kurimbika narabikoze. Mbivamo ndabireka yewe nkajya nigwaho ngaho mu rugo nkajya mbona bumwe baje kumfata aba bavuga ko hashize imyaka irenga itatu ibikorwa by'uburembetsi babivuyemo nk'uyu avuga ko yafunzwe imyaka itatu ayikatiwe n'urukiko arangiza igihano azira kurembeka bituma areka ibyo bikorwa by'uburembetsi burundu kandi pe kurembeka narembetse simbihakana kuko naje gufatanwa jerekani ya warage nkatigwa imyaka itatu igiteye impungenge aba baturage bavuga ko bahoze mu bikorwa by'uburembetsi nuko ubu ngubu bari gufatwa bagafungwa bakavuga ko biterwa nuko bahoze ari abarembetsi cyane ko ngo ikibaye mu mudugudu batuyemo cyangwa akagari gihungabanyije umutekano w'abaturage baza kureba aba barembetsi bakabatwara babitiriye ko bahoze ari abarembetsi bityo ko ari bo baba babikoze twebwe ikibazo tuza imbogamizi duhura nazo ni z'ubuyobozi bwa hano hasi haza kugira nk'ikintu gishobora kuba mu mudugudu bagahita baza bagafata ngo ni ba barembetsi babikora kandi twarabiretse umuntu yarwirwa n'iki ko mwabiretse wenda muracyarembeka abaturage badutangira nk'amakuru kuko duhorana nabo cyangwa se bamutwara sibo bacu isaha ku isaha yo badukeneye kuko baratubonaga Bwana Emmanuel Nzabonimpa uyobora akarere ka Gicumbi yabwiye TV na Radio 1 uko abo bakomeza gukurikirana ari abantu babakije ndetse mu bikorwa by'uburembetsi ariko nk'aba bahawe imirimo ya leta ndetse bakigishwa n'imyuga ubu bakabibeshejeho nubwo bahoze ari abarembetsi nta mpamvu yo kubakurikirana rero ntabwo mpamya ko bajya gufatwa mu rugo ntabwo ibyo bihari abafatwa nk'abarembetsi nabo tubona n'ubundi benshi bakomoka n'ahandi bacaho bigahuza nuko twashyizeho gahunda zo kuba twa zo gukumira zo kubafata bamwe bakabifatirwamo rero badukuraho uburembetsi wenda bareba irindi zina baduha ariko badukureho uburembetsi kabisa nubwo utahamya ubunyangamugayo bw'aba bahoze ari abarembetsi bavuga ko bari gufungwa babizira abaturage bavuganye na TV na Radio 1 babazi neza bahamya ko ibikorwa by'uburembetsi babiretse bityo gufungwa bazira ko bahoze ari abarembetsi ngo nakarengane umubaka tegeka ko namurembetsi bashaka abana bakaba barabicitseho baramanutse mu cyayi bishakira imibereho basoroma icyayi ni kuki bagendera ku bya kera ngo yararembetse atakirembeka ibyo natwe ababyeyi biratubabaza nk'abaturage rero bifuza ko hajya hakorwa ubushishozi kugira ngo ufatire umuntu ikintu runaka atagikoze hagaragara ibimenyetso mu mirenge ya karere ka Gicumbi ikora cyane ku mupaka wa Uganda abaturage baho bakoraga ibikorwa by'uburembetsi bamwe barabiretse bahawe imirimo ituma babona ibibabeshaho abandi barihirirwa amashuri y'imyuga ubu barakora ni nabo barimo abangaba bavuganye na TV na Radio 1 bavuga ko ibikorwa by'uburembetsi babiretse bityo ko gukomeza kubifungirwa kw'abari ukwirengagiza ko bakosotse mpaka mukora ubwo busembwa kuko umuntu naga ari uburembe naga ari igisirikare yakoze uyu muntu yabaye umusirikare yawe n'umuturage aravuga ati dorure yahoze ari umusirikare kirembetsi naga ari igisirikare uyu muntu akiretse ibintu aba yarabiretse Peter Clever Nizeyimana TV1 mu karere ka Gicumbi
Umurenge wa Kayumbu wa Karere ka Kamonyi Muchoma witwa Mugwaneza ari gutabaza avuga ko aheruka guhura n'itsinda ry'abacukuzi b'amabuye y'agaciro bo muri koperative yitwa Komar bitwaje imihoro bakamutema ukuboko bamurenganya bavuga ko bari gushaka babiba amabuye none akaba yabuze ingufu zo kongera gushaka ibimutunga ni inkuru yateguwe na Daniel Dushimo Umurenge Tidative yitabara umuhungu wawe baramwishe Mugwaneza Sharire uzwi nka Muchoma avuga ko asotse atuye mu mududu wa Nyarusange mu kagari ka Giko mu murenge wa Kayumbu mu karere ka Kamonyi ahuruye agiye kureba umuvandimwe we nyuma yo kumva abantu bahuruza nyina abasakuza ahita acakirana n'abakozi batanu ngo ba koperative icukura amabuye y'agaciro yitwa Komari barangajwe imbere n'umwe mu bayigize witwa Karamuka Foste ngo Karamuka Foste afashijwe n'umwe muri abo bakozi Ati mu Mugwaneza Sharire ni mu kiswe operasiyo yo gufata biba amabuye y'agaciro ya Komari ngo cyabaye tariki 8 z'uku kwezi kwa gatanu bose bakazaye bavuga ati nabandi bose bari buze kwizana ndangije nkababaza ati se mwancakiraga iki ati turakubwiye ngo ntongere kuvuga kandi nunyaganyaga turagutema ngo bose buri wese wangeraga wese ahitaga mfatira nk'umuhoro nibwo natambikaga nirukanka naye nza kureba nkihagera abantu bose bari muri ho hariya bamwe bahita baza kundeba bose muri gomorera yamfataga nuza karamuka ahita ntema hano antema naha mwizi naha mu rubavu no mu mugongo abantu barimo gukata aho ngaho bavuga ko barimo guhiga abantu bagiye kubiba amabuye bakavuga ko bagiye kwibwa amabuye ariko ntibagaragaze umuntu wayibye Mugwaneza avuga ko ibyo yakorewe nabo bakozi bakomari bishobora kumuviramo ubumuga bwa burundu dore ko ubu akazi akoraga ko kotsa inyama yahise agahagarika ngo kuboko ntabwo kuri gukora uko narenganurwa akamutabera rwose irabi ntago yibaho ntago umuntu yangira gukena nakora muri izo manga zabo hano ugaragira yo kuva yabwo ubu bumuga bushobora no kuba ubwa burunderega kuba yakimitsi inyuma yose yo kuboko barayiciye Amakuru TV na Radio 1 byamenye bitari inkuru nuko Karamuka Foste uri mu bagize Komari ari na ushinjwa gufata umupanga gatemu kuboko k'umuturage abifashijwemo n'abacunga umutekano w'iyi koperative ya Komari yatawe muri yombi abaturage ariko bakifuza ko hashakwa nabo bafatanyije bakabihanirwa ngo dore ko binjiranye imipanga mu mudugudu basakuza ngo bari gushaka babiba nyamara ngo nta zindi nzego z'umutekano cyangwa umuyobozi bamenyesheje umuntu w'umunyarwanda tinyuka gufata ikipe y'abantu y'inzinsoresore akazigurira imihoro zigatinyuka kuza mu giturage bataye site yabo kugira ngo umuntu afate umuntu amucagagure mene kuri kare akagena gutema imihori itanu ku ruhande rw'urwego rushinzwe ubugenzacyaha RIBO umuvugizi warwo ni Dr. Murangira Tseri TV na Radio 1 mbere yuko bitunganya inkuru ntiyafashe telefoni ndetse n'ubutumwa byamwandikiye bibaza amakuru kuri iki kibazo ntiyabusubije gusa kahita ari umuyobozi wa koperative icukura amabuye y'agaciro Komari wakavuga ko ntawe mu bakozi n'abayigize yigeze ituma muri operasiyo yo guhiga abayiba amabuye kandi niyo yibwe yiyambaza inzego z'umutekano ariyo mpamvu nongo watangiye gufatanya n'inzego zibanze gukurikirana iki kibazo ufatanye n'ubuyobozi turimo turavuga badufashe tumenye amakuru afatika kuko natwe ibyo bikorwa nk'uko wenda watubazaga ngo iyo operasiyo abo bakozi ba Komari ntabwo tubizi gukubita no gukomeretsa biri mu bya bihanwa n'amategeko y'u Rwanda zimwe mu mpamvu zishobora gutuma uwabikoze atabihanirwa kereka abaye ari kwitabara cyangwa ari gutabara undi cyangwa ari kurengera umutungo utabara undi cyangwa urengera umutungo kandi nabwo abikora abinyuje mu nzira ziteganywa n'amategeko Daniel Dushimo Umurenge mu karere ka Kamonyi Nyuma y'inkuru yahise kuri TV na Radio 1 y'umuryango w'umurenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera wabaga mu itongo nyuma yuko inzu wabagamo mbere isenywe ubuyobozi bw'aka karere buravuga ko uyu muryango wakodesherejwe by'agateganyo kandi ko azakomeza kurebwa niba watuzwa mu buryo burambye Gideon Nshimiyimana
Tariki 29 2024 TV na Radio 1 biri mu mudugudu wa Nyarunazi mu kagari ka Kibungo mu murenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera. Byasanze umuryango wangira uwo nsanga Celestin umaze icyumweru bahanze mu gisa n'inzi ihagaze agace gato, uruhande runini rwayo ruri hasi mu buzima bugoye, basasamatira mu binongo bakaryama bwacya bagashima Imana. Ngo ni nyuma yuko inzu babagamo ikuweho bakabura andi merekezo. Baraje inzu barayisenye. Bayisenye nta handi nari mfite ho kuba, nta n'ubundi bushobozi nari mfite, ndahaguma. Aha ngaha mpari ndo mfite umuryango w'abantu barindwi, njye n'umugore n'abana. Twe twirarira abana bakihengekaho muri ako kumba ko haruguru. Ubwo kubaho ni ugusenga nyine, tukavuga ngo Mana ni bucya turagushima, nibwira turagushima, ni imibereho yacu dufite. Ni imibereho uyu muryango wagaragazaga ko utapfa kwikuramo hatabayeho ubwunganizi bwa leta, kuko ngo ubushobozi bwawo bwose wari warabushyize mu kubaka iyi nzu bamazemo amezi atanu igahita ikurwaho, kubera ko ngo bari barayubatse binyuranyije n'amabwiriza agenga imiturire n'imyubakire. Ndabona wenda nk'uwabona ubuvugizi wundi yabasha kubavuganira, babasha kubona aho baba n'umuryango wabo. Nta minsi yashize iyi nkuru ihise, ubuyobozi bwakodeshereje uyu muryango by'igihe gito na cya gihande cyari cyarasigaye gikurwaho. Hasigara hibazwa igihe ibi bizamara, cyane ko ubu bukode n'ubundi budatanga igisubizo kirambye. Twabajije ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera budutangariza ko ikibazo cy'uyu muryango nyuma yo gukodesherezwa kizakomeza gukurikiranwa, byagaragara ko icyiciro urimo ari icyo gufashwa ube wakwiyongera ku yindi miryango isanzwe ifashwa na leta. Mutabazi Richard uyobora akarere ka Bugesera aranagaragaza amakosa ngo yari yarakozwe n'uyu muryango mu kubaka aha hantu. Buri uriya muryango wagiye kubaka hariya utanahatunze, buriya butaka nta n'ubwo bwanditse kuri uriya muryango, ahubwo bafite gahunda y'izungura barimo n'amakimbirane mu muryango kugira ngo bazagabane ubutaka. Ntabwo turamenya rero A azatwara hehe, B azatwara hehe, C azatwara hehe. Iyi nzu yagombaga gukurwaho, ahubwo icyo twabonye cyakozwe nabi yakuweho igice. Icyo twakoze twavuganye nabo ni muyisenye completely. Kuki muyisenye igice ariko sa mwakoze? Hanyuma ariko wa muturage aragaruka akabu wacu ko mugiye kuyisenya completely kugira ngo duce ikibazo cy'akajagari, ararara hehe? Bamukodesheje inzu nk'amezi abiri, nakomeza kugaragaza ubushobozi bukeya azafatwa nk'abandi n'ubundi murenge kodeshereza, ariko cyari ikimenyetso cy'umubwira ngo ntabwo kwitwaza ibyo byatuma twemera akajagari. Ntabwo rero igisubizo cyo kutagira huba ari uguteza akajagari, ahubwo urabisaba mu buyobozi, murabizi ko mujya munadufasha tugakora kampeni yo kubakira abatishoboye, nawe akajya kuri urwo rutonde. Ikibazo cy'inzu zubakwa nyuma zigakurwaho ba nyirazo bazirimo cyakunze kugaragara kenshi mu itangazamakuru, aho cyabonekaga ntihaburaga kwibazwa impamvu inzu yakubakwa kuva mu isiza kugera mu isakara nta rwego rubyitambitse, hanyuma yuzuye inatuwemo ngo yubatswe mu buryo bunyuranyije n'amategeko, umwanzuro ukaba kuyikuraho hatanitawe ku yindi mibereho irakurikiraho. Iyi ngingo yo meya w'akarere ka Bugesera arayivuga w'iki? Niba inzu yazamutse mu mudugudu nta cyangombwa, dukwiye kureba kuva kuri meya kumanuka kugera kuri mutwara sibo. Nibande bari babizi kurimo yubakwa nta cyangombwa, babikoze hiki? Tukabazanya inshingano. Dieudonne Nshimiyimana, TV One. Dukomeje n'andi makuru tukabateguriye. Mu karere ka Kayonza aravuga ko bangayikishijwe na bamwe mu bamara kwipimisha virusi itera sida, basanga baranduye bagaceceka, nibyo gufata imiti gabanya ubukana ntibabikozwe, bityo bagakomeza kwikwirakwiza mu bandi. Ni nkuko kizwi na Erwa Isengwe. Abatuye mu mirenge ya Gahini na Mukarange mu karere ka Kayonza bavuga ko hari abiganjemo urubyiruko rw'abakobwa n'abahungu bajya kwipimisha basanga baranduye, bakarwana no gushaka uko bitamenyekana, ngo ugasanga nibyo gufata imiti gabanya ubukana bwa virusi itera sida barabiteye umugongo. Hari umuntu umara kwandura akabisha, yamara kubihisha rero ugasanga niwe wa wundi warwariye mu rugo akaremba, ugasanga bigeze kure uburyo ndetse wenda hari uwo nturanye nawe byabayeho, kuko yahuye n'uburwayi arabihisha ntiyajya kwa muganga, ababyeyi ntibamukurikirana ngo bamenye uburwayi arwaye. Nakwisunga abaganga bakangira inama nkareba n'imiti nyine nkiyakira, ubuzima bugakomeza. Njye najya mbivuga, nabivuga nkabwira abantu ko nananduye kandi konywa n'imiti nkigisha n'abantu kwirinda. Abo ngabo barimo bariyicira ubuzima, kuko ubuzima bwabo bwaba ari buke, niba abasirikare bamaze kuba bake mu mubiri
gahunda nyine ubwo no gupfa nta kundi. Abaganiriye na TV na Radio One bahuriza kuko ari ibintu bibahangayikishije, kuko ngo usanga bene aba aribo badakozwe ibyo gukoresha agakingirizo mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina n'abandi, bakemeza ko aribo bakomeje gukongeza abatari bake muri ibi bice, bityo bagasaba ko inzego z'ubuyobozi bireba zabafasha kubakebura amazi atararenga inkombe. Nk'abantu nyine nk'ukora umwuga w'uburaya ashobora nyine kubimenya ntahite kujya kwa muganga, ahubwo akavuga ati wenda n'ubundi byararangiye reka nkomeze n'ubundi nkore umurimo runaka w'ubusambanyi, ugasanga abayanduje nk'abantu benshi. Kuko urumva icyo gihe nk'uwo muntu ari umuntu w'ikirara ntago yanduza abantu benshi kandi nta muha bafite impungenge tugira nuko uwo muntu wanduye aguma akanduza abantu ugasanga imbaga iranduye ari nyinshi. Habaho rero inama zo kwirinda no kubwira abo bantu bakabyirinda kandi abantu bagakumburizwa imirimo, kuko abantu benshi ni ubunebwe butuma bakora n'ibyo bintu. Ariko babaho bakaba bagenda kuri bari bafata imiti bakabaye baha bakajya bayibaha bakayinywa, ariko batari bagaragara batarajya habona kugira ngo nabo babe bafata imiti yabo rusange. Harerimana Jean Damascene, umuyobozi w'akarere ka Kayonza wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, akangurira abanduye ntibafate imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida guhindura iyo myumvire no kubahiriza inama z'abafite ubuzima mu nshingano. Turimo kurwanya ubwandu bushya, nibyo hari abasanzwe barwaye si benshi, ariko ikibazo n'impamvu y'ubu bukangurambaga ni ukugira ngo uwarwaye akomeze agende mu murongo dushishikarizwa kwitwaramo muri ubu bukangurambaga, ariko noneho utarwaye cyangwa se utararwara nawe yumve yuko ari inshingano zo kwirinda kugira ngo bwa bwandu bushya bugabanuke, ndetse icyifuzo nuko buhagarara si ukugabanuka gusa, kuko nta wifuza yuko abantu bakomeza kwandura, ahubwo icyo twifuza twese nuko byahagarariraho bigereye uwanduye agakomeza mu nama agerwa na muganga, utarandura nawe akaba yizeye ko ijana ku ijana atagomba kwandura. Imibare iva mu bushakashatsi buherutse gukorwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC igaragaza ko intara y'Iburasirazuba ndetse n'umujyi wa Kigali zirimo zibasiwe cyane n'ubwandu bwa virusi itera sida, naho mu banduye bafata imiti mu gihugu cyose ni 219,000, mu gihe ubwandu bushya buri ku kigero cya 0.8%, naho mu karere ka Kayonza buri ku kigero cya 3.8%, binyuze mu bukangurambaga bwo kwirinda no kurwanya sida ku bufatanye bwa RBC ndetse n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye. Hateguwe ubukangurambaga bwo gushishikariza urubyiruko kwirinda no kurwanya ubwandu bushya bwa virusi itera sida nka bamwe mu bibasiwe cyane. Irwa Isengwe, TV One mu karere ka dukomeje n'andi makuru twabateguriye. Bamwe mu bakina imikino y'igikombe cy'Afrika mu mukino wa tennis ukinirwa ku meza ITTF Africa Cup barashima uburyo bakiriwe mu Rwanda, ndetse ngo batangajwe n'ubwiza bw'igihugu gikeye kandi gitekanye. Jean Baptiste Nkurunziza. Mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri tariki ya 14 ukwezi kwa gatanu 2024 muri BK Arena mu mujyi wa Kigali, nibwo hakinwaga imikino ya kimwe cya kabiri kirangiza mu mikino y'igikombe cya Afrika mu mukino wa tennis ukinirwa ku meza table tennis. Mu cyiciro cy'abagabo, abanyamisiri batatu n'umunyanigeria umwe nibo bishakagamo bajya ku mukino wa nyuma. Umunyamisiri Dina Meshref na Maria Marihobad nibo bageze ku mukino wa nyuma. Mu bagore, naho umunyanigeria Kwadri Aruna n'umunyamisiri Mohamed El Bayri nibo bageze ku mukino wa nyuma. Mu bagabo, Maria Marihobad na Adri Aruna bishimiye kugera ku mukino wa nyuma muri iki gikombe. I'm speechless. I'm so happy because I really wanted to reach the finals. Ntacyo nabona navu. Nukuri ndishimye kuko nifuzaga cyane kugera ku mukino wa nyuma. Kandi ndangamiye gucyura intsinzi kuko hari byinshi bivuze kuri njye nk'umuntu wigeze gutsindwa muri kimwe cya kabiri inshuro ebyiri. Rero uyu munsi bivuze byinshi kuri njye. Ndishimye kandi niteguye gutsinda. Also happy. Ndishimye, ni umukinnyi mwiza ufite impano, rero namwubashye cyane. Ndakeka uyu munsi wari amahirwe kuri njye kubera ko seti ya kabiri hari icyizere, no muri seti ya nyuma hari icyizere. Ndishimye kandi nejejwe n'ukuntu nitwaye uyu munsi. Maria Marihobad na Kwadri Aruna by'umwihariko bishimiye uburyo bakiriwe mu Rwanda, kuko ari igihugu cyiza kandi gitekanye buri wese yakifuza kubamo. Really beautiful. I fell in love starting from the plane. Ni igihugu cyiza. Natangiye kugikunda nkiri no mu ndege. Nkiri mu kirere nabonaga inzu nziza cyane. Nari mfite amatsiko yo kuhagera. Hari kirima nziza itangaje. Mbega buri kimwe ni cyiza. Ni igihugu cyiza, gifite isuku, abantu beza, kandi gifite umutekano. Mbega ni igihugu cy'agatangaza kandi nejejwe. Ntewe n'ishema no kuba ndi hano. John Birungi, perezida w'ishyirahamwe ry'umukino wa
table tennis mu Rwanda yavuze ko kunjuro ya mbere Rwanda rwakiriye imikino ku rwego rwa Afrika byagenze neza ndetse hari ikizere ko bizaha amahirwe Rwanda yo kwakiriye imikino ku rwego rw'isi kwakiriye ibihugu byinshi ibihugu 14 yitabiriye amarushanwa ni nabwo bwa mbere Rwanda twakiriye amarushanwa yo kuri uru rwego rwa Afrika yose ntago abenshi barahabonaho arena nkingi yakira table tennis muri Afrika babyishimiye ariko nanone natwe turimo guteganya ko ibi ngibi biza kudufasha kwakira amarushanwa andi manini dushobora no kuzatekereza kureba niba twashobora kwakira n'amarushanwa y'isi yose hano hari abayobozi batandukanye hari umuyobozi wungirije wa ITTF secretary general wa ITTF kuvuga table tennis federation y'isi yose arahari umuyobozi wa table tennis federation ya Afrika arahari John Birungi yashimiye guverinoma y'u Rwanda idahwema guteza imbere ibikorwa remezo bya siporo ashimangira ko nabo bazakora ibishoboka byose bakabyaza umusaruro aya mahirwe bahabwa n'igihugu kubaka arena stade amahoro imirazamuka za petit stade na NPC gymnasium nabyo babivuguruye ndumva ari ugushimira leta no kwizeza leta yacu ko natwe abari mu bikorwa nka federation ya table tennis n'izindi federations ibintu tugomba kubikoresha neza tugakomeza tuzana abantu mu Rwanda nko gukomeza ya strategy ya mice ya leta yo guteza imbere igihugu n'ubukungu bw'igihugu mu buryo bwa sports tourism nubwo akazi kacu ari guteza imbere development y'imikino ariko nanone ntago byashoboka tudafite aho tubikorera abakinnyi baturutse mu bihugu 14 bya Afrika barimo abagabo 28 n'abagore 25 nibo bitabiriye imikino y'igikombe cya Afrika mu mukino wa tennis ukinirwa ku meza table tennis gusa ku ruhande rw'u Rwanda abakinnyi bari baruhagarariye nta wabashije kugera mu mikino ya nyuma Jean Baptiste Nkurunziza TV1 Champions Technologies Limited ikomeje kuyobora mu kubageza ibikoresho by'iko